w'ejo. Ku munsi w'ejo hari ku wa kane, ndasubiramo, tariki 7 Gicurasi 2026, umunsi wateye ubwoba abacuruzi bariya muri soko rya Kinama, hariya riherereye muri zone ya Kinama, muri komine Ntahangwa, mu ntara ya Bujumbura, mu gihugu cy'u Burundi, nyuma y'uko iri soko ryibasiwe n'inkongi y'umuriro ikomeye. Ni abatangabuhamya rero bavuze ko ngo inkongi y'umuriro yatangiye ahagana mu masaha ya saa 2:15 za mu gitondo, maze yibasira igice kinini cy'iri soko, cyane cyane igice kirimo ibicuruzwa byaka umuriro, harimo n'amavuta yo kwisiga. Nabonye serivisi zishinzwe kuzimya umuriro zarahageze zitinze nyuma gato, kugeza saa 6 bari bakigerageza kuzimya uyu muriro wari inkongi iteye ubwoba. Biravuga ko kandi ngo amarira n'agahinda byagaragaye ku maso y'ababuze ibyabo, barira babogoza. Ariko inkuru dufite aha ngaha yavuze yuko bamwe mu bacuruzi bagerageje kwishora mu muriro ngo barebe ko hari icyo barokora mu byo bari batunze bacuruzaga, ariko abashinzwe umutekano barababuza kubw'umutekano wabo, bati: "Muhave tutababura namwe." Nabonye rero guverineri w'intara ya Bujumbura ndetse n'umuyobozi wa komine Ntahangwa barasuye aho hantu kugira ngo basuzume ibyangiritse. Ndabona imbere yanjye imyenda, ibintu byahiye, imodoka ya FDNB, ubwo ni iy'igipolisi cy'Abarundi, yayindi ishinzwe kuzimya inkongi n'ibindi. Ariko umugabo hano yarize, yatakambye, yafashwe n'abantu, ashaka kwinjira mu muriro, ariko biragaragaza yuko ahantu bitoroshye cyane. Abantu bakibaza bati: "Ese koko mwuka izi nkongi ziri kuba hariya mu Burundi ziraterwa n'iki?" Nyamara ariko wajya kureba ugasanga Burundi icyo kintu bazakigeho n'ejo bundi, bwa bubiko bw'intwaro bwahiye kubera inkongi yatewe n'iki? Na za drone zarashe ibisasu hariya nyine, ugasanga ibintu noneho bigaturika gutya, hagashya hagakongoka. So rero Burundi nabwo ntabwo bworohewe n'ibi bihe bikomeye bikomeje kubugariza kandi badafite ibisubizo byabyo. Ubwo abantu barahiye, baratokombeye, babuze ibyabo, bahise bajya mu marira. Ubwo ni ukureba icyo guverinoma ya kiriya gihugu yabashumbusha ishingiye ku ibarura ry'ibicuruzwa byabo, kugira ngo babashe kuba bagira icyo baramura, bakomeze batunge imiryango yabo neza.